Kuki bavuga ngo umutwe udakira? Umutwe ntabwo ujya ukira. Iyo urwaye umuntu arwaye umutwe ntabwo ukira. Hari udakira hakaba n'ukira. Kuba bavuga ngo ni umutwe udakira bigendana n'igihe umuntu ashobora kuba wumaranye. Abanyarwanda twese tumenyereye yuko iyo urwaye umutwe ukanywa parasetamoro, ukanywa amazi, ukanywa headaches, bamenyereye ko umutwe rwose uhitukira. Hari igihe rero uwurwara ukagerageza ibyo bintu bikanga. Biba bivuze ko hari ikindi cyihishe inyuma gishobora gutuma uwo mutwe utari gukira kuri iyo miti isanzwe izwi imenyerewe. Iyo rero imenya biba ubuzima visama aradashira. Tubasuhuzaho muhereye mu mpande zitandukanye z'isi ndetse n'abaherere mu gihugu cyacu. Imana ibahe umugisha kuko mukomeje kudukurikira. Njye urimo kubasuhuza ni Jeremy Haguma Kubaho, nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye dufatanya kugeza ikiganiro cy'ubuzima ariwe muganga Ibrahimu. Ibrahimu, waramutse neza. Waramutse. Amakuru ni meza cyane. Ego, reka tudatinze uyu munsi tubwire icyo waduteguriye. Urakoze, ndagushimiye kuba wongeye kumpa umwanya kugira ngo tuganire ku cyo twateguye. Nshimira n'abantu bakomeza kudukurikira batwereka ko turi kumwe mu biganiro bitandukanye. Ariko nako tugenda tureba muri komantari zanyu kugira ngo zidufashe gutekereza icyo turi bukurikizeho. Uyu munsi rero turaza kuba tuganira ku ihuriro ry'uburwayi bwo mu mutwe ndetse no kurwara umutwe. Hari igihe usanga umuntu aribwa umutwe akavuga ati ubu nanjye narwaye mu mutwe. Ndakarwara nk'ugutwi, ugutwi guteye ku mutwe, ubwo nanjye narwaye ku mutwe. Mu by'ukuri rero nk'uko twabisobanuye mu biganiro byatambutse, uburwayi bwo mu mutwe burihariye bujyanye n'imikorere y'umutwe muri rusange. Ariko kandi nubwo hari itandukaniro ku burwayi bwo mu mutwe ndetse no kurwara umutwe, hashobora kubaho ihuriro. Nk'uko twagiye tubisobanura, gahunda zose zigenga umuntu yawe mu mitekerereze, mu myitwarire, mu mikorere, amarangamutima, byose bibera mu mutwe. Usanga rero mu mutwe hahoramo intambara, nabyita nk'intambara zitandukanye, umutwe ugenda wiyadabuta, wiyajista ku bintu n'ibindi, bityo biwusaba gukoresha imbaraga. Ibyo rero bituma umutwe, ubwonko bugenda bukora cyane, bukoresha imisemburo itandukanye ndetse n'imyakura mu guhangana na za ntambara zibera mu mutwe, kugeza ubwo bubashije kubitsinda cyangwa se bunaniwe kubihandoringa, nimba ariko nabyita, hari amaterima amwe n'amwe agenda ncika mu Kinyarwanda. Bityo umuntu akarwara mu mutwe bisa no guhuruza. Ibimenyetso byo mu mutwe byitwa ibimenyetso mpuruza, kubera yuko umutwe ubusa naho uhuruza. Biza nyuma y'intambara nyinshi ziba zabayemo, umutwe uhangana n'ibihungabanya, bityo ibimenyetso byo mu mutwe bikaba byaza. Muri izo ntambara rero zigenda zibamo, umutwe ugerageza kwiyadabuta, navuga ngo ugeraho ugasa n'unanirwa. Uko ukoresha mekanisime nyinshi, imisemburo itandukanye, imyakura itandukanye, bishobora kugira impact cyangwa se ingaruka, bityo na wa mutwe ukumva watangira kukurya. Mu by'ukuri rero turaza kureba zimwe mu ndwara zikunze kujyana no kuribwa umutwe. Ntabwo ari indwara zose zo mu mutwe zijyana no kuribwa umutwe, ariko zimwe na zimwe nizo turi buze kurebaho zijyana no kuribwa umutwe. Indwara tuza guheraho ni indwara ya depression cyangwa se agahinda gakabije. Mu biganiro byatambutse twayivuzeho ku buryo burambuye, aho iyi ari indwara ikunze kugaragaza n'ibindi bimenyetso bishobora kuboneka mu zindi ndwara zitari indwara zo mu mutwe. Bimwe muri byo rero usanga harimo nko kumva umuntu ananiwe cyane. Ntabwo wakumva unaniwe ngo uhite ubihuza no mu mutwe. Ntabwo byoroha kuba wahita ubihuza, ahubwo ushobora guhita wumva yuko ari iyindi ndwara itangiye kuguca intege. Umuntu ashobora kumva ananiwe, ashobora gutakaza apeti. Ahanini iyo umuntu yatakaje apeti akunze gutatekereza ngo narwaye mu nda.
rwungano ngogozi ugasanga icyo nacyo kigaragara mu bimenyetso bya depression gutakaza ubushake mu mirimo imwe n'imwe ndetse no kubura ibitotsi ndetse no kumva uribwa umutwe icyo kigarukamo kuribwa umutwe ku muntu urwaye depression kuribwa mu ngingo ndetse no mu mikaya ibi ni ibimenyetso bigaragara mu ndwara zitandukanye z'umubiri ariko bigaragara no ku ndwara ya depression ibyo bikaza ari nka nkingaruka z'imikoreshereze y'imyakura myinshi muri kwa guhangana n'ibihangara imikorere y'umutwe akenshi rero depression ikunda kujyana no kuribwa umutwe ariko kandi birashoboka ko uko kuribwa umutwe gushobora kwiyagrava cyangwa se gushobora gukura bikaba byagera ku ndwara ya migraine. Migraine ni indwara ikunze kurangwa no kurwara no kuribwa umutwe cyane nimwe nari mukumva hasa naho harimo ikintu gihonda ganiye n'abakecuru usanga kubwira ngo numva igihondesho mu mutwe uvumva rwose hasa naho harimo ikintu gihonda cyangwa se kumva utuntu tumeze nk'udushinge dusa n'utukujomba umubiri utwo ni tumwe mu tumenyetso turanga migraine nayo ishobora kugaragara ku muntu ufite depression. Ngire ngo nitubona umwanya tuzabiganiraho mu biganiro bizakurikira turebere hamwe iyo ndwara ya migraine icyo ari cyo ishobora kuyitera ibiyiranga muri rusange n'uburyo umuntu ashobora guhangana nayo. Depression rero ni imwe mu ndwara zijyana no kuribwa umutwe. Indwara ya kabiri ikunze kujyana no kuribwa umutwe cyane ni indwara ya PTSD ugenekereje mu Kinyarwanda ifatwa nk'ihungabana. Ihungabana kumwumva umuntu ngo yagize trauma, umuntu yakoze impanuka agira trauma, umuntu yapfushije agira trauma nanirwa kubyakira ibintu nk'ibyo. Iyi PTSD mu magambo arambuye ni post traumatic stress disorder. Urumva ko no mu nyito yahagarukamo stress. Evenement ibaye igagustressa ibishobora kukugeza kuri PTSD iyo umutwe wawutabashije guhangana n'icyo kintu ngo ukineshe. Iyi PTSD izanamo stress. Stress ni kimwe mu bintu bishobora gutera umuntu umutwe cyane. Iyo rero umutwe uri guhangana n'ibyo bintu ukoresha imbaraga nyinshi, ukoresha imisemburo myinshi, ukoresha imyakura myinshi, bityo wa mutwe ugomba guproduisa cyangwa gukora iyo myakura ukora mu buryo buri overload, ukora kurenza igipimo wari usanzwe ukoraho, bityo bikagera ubwo unanirwa ariho utangira kurekarama ikiruhuko umutwe ukaba wakurya. Bivuze rero ko ku rundi ruhande kandi abantu bafite PTSD bashobora kuribwa umutwe ku gipimo kiri hejuru cyane ugereranyije n'abadafite PTSD. Ibi bivuze ko kuribwa umutwe bihungabanya imikorere y'umutwe mu buzima bwa buri munsi. Umuntu ashobora kuba arwaye umutwe udakira bitewe n'icyateye uwo mutwe n'icyo wakomotse bikaba byakugeza kuri PTSD. Nyihanganire nkurogoye gato nkubaze kuki bavuga ngo umutwe udakira? Umutwe ntabwo ujya ukira. Iyo urwaye umuntu arwaye umutwe ntabwo ukira, hari udakira hakaba n'ukira. Kuba bavuga ngo ni umutwe udakira bigendana n'igihe umuntu ashobora kuba wumaranye. Abanyarwanda twese tumenyereye yuko iyo urwaye umutwe ukanywa paracetamol, ukanywa amazi, ukanywa headaxi, bamenyereye ko umutwe rwose uhitukira. Hari igihe rero uburwara ukagerageza ibyo bintu bikanga. Biba bivuze ko hari ikindi cyihishe inyuma gishobora gutuma uwo mutwe utari kukira kuri iyo miti isanzwe izwi imenyerewe. Iyo rero icyo kintu kibashije kumenyekana hakavurwa icyo kintu kiri gutera umutwe, icyo gihe nawe ubushobora gukira. Rero tuzagenda tubigarukaho birambuye ahari nituganira kuri kundwara ya migraine. Dushaka kuzareba birambuye kubijyanye no kurwara umutwe. Kamemu ntabwo wavuga ngo urwaye umutwe ukurya umwaka wose, niba kubwira ngo umutwe urakira uhita ubyakira. Bakunze gukoresha iyo terimero ngo urwaye umutwe udakira kugira ngo bumvikanishe uburemere bw'iyo ndwara ndetse na intervention ziza gukorwa zibe zajya deep kurusha uko wahita utekereza kuri twa tuntu tworoheje.
gusikiza gihari nuko iyo umuntu yarwaye uwo mutwe warwaye iyo migraine ihuye na depression cyangwa na PTSD biba bishoboka ko uko uvura iyo depression na wa mutwe uzagendukira ndetse hanini usanga n'imiti ivura depression ivura PTSD usanga igenda ikora no kuri bwa buribwe bw'umutwe ukagendukira abuhoro buhoro sizo gusa kandi zishobora kujyana no kuri bwo mutwe kuko indwara ya bipolar disorder nayo ijyana no kuribwa umutwe bipolar disorder ni imwe mu ndwara zo mu mutwe ndetse zikomeye zishobora no kuba kronike iyo umuntu atazikurikiranye hakiri kare ku rundi ruhande kandi ni indwara bigoranye ko wahita umenya ko ari indwara benshi bamenyereye ko kurwara mu mutwe ariko akunda ubona umuntu yagize amahane akikuramo imyenda akakora ibidakorwa akiruka ku gasozi bitandukanye rero n'iyi ndwara ya bipolar disorder ni indwara ihuje ama episode abiri aho umuntu agira episode y'ibyishimo bidasanzwe gukora bidasanzwe n'urumara mu muntu arishima kanababara hari gihe rero iyo ubonye umuntu yishimye bidasanzwe ushobora guhita utekereza ngo burari ikintu cyabaye cyamushimishije nkuhite ubasha kubona yuko ari ikibazo cy'imyakura yataye equilibre mu mutwe. Iyo rero episode ya y'ibyishimo bidasanzwe gukora bidasanzwe kumva umuntu adashaka kuruhuka rwose ntabwo aba yumva naniwe ntabwo kunanirwa byumva kubera ko mu mutwe byahindutse. Iyo episode ivuyeho hazaho indi ya depression twayivuzeho birambuye nibiba ngombwa ko tuyisubiramo nayo tuzongera tuyiha umwanya dukurikije ama reaction y'abadukurikira ariko iyo izo episode ziri kombine imwe ikaza igatambuka akakurikiraho yindi nibyo byitwa bipolar disorder. Iyo bipolar disorder rero ijyana na episode ya depression kandi nkuko twabibonye haruguru depression ni imwe mu ndwara zijyana cyane no kuribwa umutwe n'imihindagurikire y'ibitotsi uburyo bwo gusinzira twabibonye ko umuntu ufite depression ashobora kubura ibitotsi tuzabona neza ko no ku muntu ufite maniac aba adashaka kuruhuka ya episode y'ibyishimo bidasanzwe aba yumva atananiwe biti akagerageza gukora cyane ntaruhuke ukabona afite hyper sociability birenze urugero ibyo rero iyo perturbation uko guhindagurika ko kwimikorere y'umutwe kubijyanye no kuruhuka umuntu ntaruhuke ntasinzire bihita bizanamo imikorere itahwitse cyangwa se itageze ku gipimo gikenewe mu buryo bwo gusinzira amaserire asanzwe akora ibitotsi navuga ngo abasa naho asinziriye ntabwo abasha gukora ibitotsi ngo umuntu aruhuke bikwiye ahubwo usanga umuntu ashobora kumara n'iminsi nk'itanu nta kuryama yumva yaguma gakora rimwe na rimwe no kurya ntabwo abyibuka akugasanga afite amagambo menshi akavuga ntaruhuke yaba ibyo avuga biri logique cyangwa biri illogique ndetse rimwe na rimwe akaba yashiftinga kuri sije imwe ajya ku yindi ya mbere atayirangije ibyo bishobora no kugira ingaruka kuko umuntu nimba atari kurya kwa atari kuruhuka atari gushira ibintu ku murongo biraza gutuma ashobora kugira n'umwuma biraza gutuma wa mutwe unanirwa uze kuhaze kuzaho n'icyo kintu cyo kuba umutwe wa murya bityo rero usanga ihuriro rihari rinini hagati yo kuribwa umutwe ndetse n'indwara zo mu mutwe gusa abantu bakwiye gusobanukirwa ko umuntu warwaye umutwe wese bitavuze ko yarwaye mu mutwe kuko hari ibimenyetso ngenderwaho kugira ngo byemezwe ko umuntu arwaye mu mutwe bityo ntihabeho kwibeshya ku bantu cyangwa ngo umuntu abe yakumva aribwa umutwe gake ngo ngiye mu ivuriro rivura mu mutwe ni byiza kubanza ku byo bita rule out kubanza gukuraho impamvu zindi zatera kuribwa umutwe ngire ngo rero izo ndwara nizo zikunze kugaragara cyane muziza zibangikanye no kuribwa umutwe kandi bikaba byateza ibibazo mu mikorere y'umubiri muri rusange
nibyo twari rero twateganyije ko twaza kurebera hamwe hanyuma ibindi tuzagenda tubyongeraho dukurikije ama comment yanyu mu biganiro bikurikiraho tuzarebera hamwe birambuye indwara ya bipolar urumva ko twayikomuje ariko ntabwo twayivuzeho birambuye tunarebere hamwe indwara ya migraine ariyo kuribwa umutwe gukabije ndetse benshi bakunze kwita ngo ni umutwe udakira aho tuzabonamo n'ibintu bishobora gutera uwo mutwe udakira nagira ngo rero nsoze nshimira abantu udahwema kutwereka ko umudukurikiye nibutsa abantu ko uwo ari we wese ureba iki kiganiro akumva aragikunze ni byiza gukora subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro byose bizaza ahite abibona ndabashimiye yego wakwibutsa abantu nimero yawe ya telefone bakubodaho yego urakoze ku washaka kuduhamagara kuri telefone nimero yacu ni 0785632072 wayisubiramo nanone rimwe yego urakoze 0785632072 niyo nimero dushobora kubonekaho ibiriho igihe cyose murakoze bakunzi ba Himbura TV mwumvishe kandi mwasobanukiye byinshi kubijyanye n'indwara yo kuribwa umutwe cyangwa se kuri yakumva kumva uri muraribwa umutwe twabonye ko ari impamvu nyinshi zishobora kubitera se twabonye ishobora kuvurwa igakira ese yavurwa mu buhe buryo nibindi byinshi tuzakomeza mu kiganiro cyacu gitaha muganga turagushimiye ku mwanya wawe waduhaye kugira ngo tuganire kuri bijyanye n'indwara yo kuribwa umutwe cyangwa se ni indwara yo mu mutwe cyangwa ni indwara yo kuribwa umutwe twareberaga hamwe ihuriro riri hagati y'indwara zo mu mutwe no kuribwa umutwe kuko bavuga ngo uriya ni umusazi kubera yagaragaje wenda imyitwarire itari myiza idahwitse aturiya yasaze byarangi byo bita gusara muri make twagira ngo abantu bamenye ko umuntu warwaye umutwe umuntu uribwa umutwe ntabwo yarwaye mu mutwe nurwaye mu mutwe ntibisobanuye automatikoma ko aribwa umutwe ariko hari ihuriro hagati yo kuribwa umutwe no kurwara mu mutwe aho zimwe na zimwe mu ndwara zo mu mutwe zitera kuribwa umutwe yego reka tubashimire aho muhere mu mpande zitandukanye nk'uko muganga yababwiye reka tubibutse gukanda subscribe ndetse no kukazogera ndetse no kuba wasangiza abandi iki kiganiro mbabwira ngo ikiganiro cyacu nakagaruka kijyanye n'ubuzima ujye mukomeza kubana natwe Imana ibahe umugisha naho gutaha Fisama Aradashira